neza abaturage cyangwa bayobora nabi batabaha serivisi neza. Byose yasunikiye ku bameya babyihererane, bihererane rubanda, babahemukire, babanigane inkari, babime serivisi. Ibyo byose nibyo yasunikiye rubanda. ariko noneho abaruta bawe bambwiye bati noneho dukomeje kuvumbukana ikinyoma twagikurikiye akubuye kiri mu gafuka gashaje n'agashyashya. ubu uwitwa Gisovu Kiruye we yashyize ku murongo wa YouTube kuri YouTube channel ye ashyiraho ko uwitwa nyakubahwa minisitiri Juvenal Mbarizamunda wahoze kuri urwego rw'imfungwa n'abagororwa rw'amagereza mu Rwanda RCS, Rwanda Correctional Service, akaba yaragizwe mu minsi yashize minisitiri w'ingabo, ariho bagaragaye mu birori byo gusezera mu cyubahiro abayobozi bakuru b'ingabo, ubwo ndavuga abajenerali 12 basezerewe mu ngabo, barimo Major Generali Albert Murasira, barimo Generali Kabarebe James, barimo Lieutenant General Murokore, barimo General Turagara n'abandi bagenzi babo bamuhire n'abandi bose. Aho hantu ni Mbarizamunda wahagaragaye, ariko akaba yaje mu izina rya Perezida wa Repubulika Paul Kagame, nka Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, akaba n'umugabo w'ikirenga w'ingabo. Ariko mugenzi we Paul Kagame nyine nyakubahwa uwo akaba yagaragaye ngo ari mu rugwiro, arimo yakira abanyacyubahiro batandukanye bari baje mu muhango wo kwita izina, barimo icyamamare muri sinema cyangwa se mu mwuga wo gukina filime Idris Elba na bagenzi be bakinnye muri za Paris Saint-Germain, nabonye ari abera abazungu cyangwa se abantu bafite urugwiro nyine abazungu hashinga umuhata. Ariko abo bazungu buriya iyo baje mu rugwiro bakabereka undi muntu utari Kagame, bashobora gutandukanya Kagame n'undi muntu. Baramutse uwo muntu bamwambitse masike isa na Kagame, bashobora kumutambuwa. Kuki atagaragaye mu kwita ingagi mu majyaruguru? Yari hehe? Kuki atagaragaye mu gusezerera abo bajenerali? Bimeze biti bye mu rugwiro ntibakorera, ntajya yimuka. Inzandiko zose zisinywaho na minisitiri w'intebe. Minisitiri w'intebe niwe usinya mu cyimbo cya perezida. Yarazindutse se ntaba mu gihugu ku buryo asinyirwa na minisitiri w'intebe. Ibyo bisobanure neza, rubanda rubisobanukirwe ku isi yose. nyakubahwa se gikunda ndagira ngo ibi bintu bihuze n'imvugo yigeze kuvuga muri tubavumbure, kuvuga yuko mukenewe kuzakorerwa isuzuma, naho ubundi inyuma na nyuma bizagaragara ko mwatsinze. Tubavumbure nubwo tutabavumbukanya, ariko tubavumbure. uretse gato mufashe, reka gato mufashe. uwitwa Mbarizamunda yagaragaye mu izina rya nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Ni aho ngaho umushyitsi mukuru yari umugore we First Lady nyakubahwa Jeannette Kagame, kandi n'ubutaha niwe wahaje. Undi ubushize atagaragaye kujya kangahe mu Kinigi kwiteganya amazina arabura. Kuki abura hose akabura? Abuze no mu basirikare basezererwa, abuze n'Ikinigi. Abari mu kahe kazi? mu Kinigi ubushize ntabwo ari First Lady wahaje, haje nyakubahwa Edouard Ngirente. Nyine nanjye mbashaka uhita ubikomozaho. Tuba dushaka tubafatane ibihanga bihagije kugira ngo bazashobore kuduha ubusobanuro, natwe dutwe n'ibisubizo. none nyakubahwa barashinda, ndagira ngo nkurize ibyo bintu. uwari mu rugwiro, abashyitsi ari kubakirira mu rugwiro, kandi yari asanzwe ajya mu kwita izina ingagi. aho niho abantu bahereye bibaza bati ese byaba ari bya bindi nyine bavuze ko ngo atakirori cyangwa se nyine sinzi ngo ashobora kuba yari afite izindi nshingano, kuko bavuga ngo njye hari uwo mbibwira ati se ntibyagaragaye ko barafinda banahimana bava kushoka bagisobanukirwe baba bafite impamvu zifatika zo kubivuga, baba bafite rezo. Hatsinga umuhate David Ndahiro aracyahari mu Rwanda, ko ntajya mubona
akina komedi ziwe yaburiye irengero yaburiye he ari ku mugabane wa Afurika ari ku mugabane yindi yo muri Amerika wa wundi wamwiganaga buri kimwe cyose buriya ntibashobora kumwifashisha. Karame ntabwo uri kumvikana kuri satelite neza. Yego jya ku murongo neza hagararamo neza amazi yameze. Ndabajije nti igiswahili yiri bavuga icyo yavuze yakira Diamond Platinum muri Kigali Arena, icyo yavugiye Cabo Delgado, kiriya giswahili kuko tuzi ko na Kagame yarakize nk'umuntu wakibayemo akaba akivuga neza nta adategwa n'ibintu baba bamubwiye se ngo avuge, kuko nanjye nibyibazaho ariko nanone ntongera akabyibazaho. Turi hagati nk'ururimi, keretse niba ayo magambo ari ibyo aba yafashe mu mutwe nyine ari bumusubize cyangwa ashobora kuba akizemo gike, njye ntabwo mbizi. Ni ukuvuga asubira hariya mu kwita ingagi aho yabuze agasinyira abantu mu rugwiro ngo yakira abanyamahanga, none akabura no mu ngabo zisezererwa z'igihugu bakoranye bafatana igihugu, noneho bakajya ku gatebe awadahari agatuma uwakuriraga amagereza uwarindaga abagereza kuba ari we uza kubasezerera cyangwa kubaha inyigisho impamba batahana mu zabukuru zabo. Ibyo bintu bimeze biteye ubihuzahuza, wumva amarezo yabyo arimo umusosi arafata. Njye mbona adafata, ahubwo barafi ikintu umuntu yibaza, abantu bahise bakomoza ku kuba ashobora kuba yaratinye kujya mu Kinigi, kuko uwitwa Gisovu Kibuye yavuze yuko abo bari mu ngabo bafitemo bene wabo, kuko n'abana b'Abanyarwanda nk'uko ujya ubivuga ntabwo aba ari abana b'agatsiko cyangwa umuntu umwe, kuko bose se babyaye nibo baba babahaye ayo makuru. Ahubwo tukibaza tuti se buriya ko komeje kubishasha noneho nibigera muri 2024 mu gihe cy'amatora aho bizamusaba kujya kwiyerekana imbere y'abaturage, hashinga umuhate. Ntabwo mu baziyamamaza Kagame ntaziyamamaza, agomba kutamanya ku rutoki akareka imirimbanyi za demokarasi nziza kandi yihuse, tukaba ari twe twiyamamaza, kuko we yategetse cyane bihagije. Hari icyo yasize inyuma atakoze yifuza kuzakora. ikibazo gihari njye ndibaza aramutse yimitse yego nawe byakurikiraho ko yaba ari umuvumo yikururiye nabe bamugaragiye, ahubwo ndibaza ese ko atinya kwigaragaza. ubwo nyine mu bigaragaza ubwo nyine igihe nk'amatora yaramuka agiyemo wenda nubwo yakoresha ikintu nyine akayajyamo, ese aho gusinya ninde uzamusinyira kuri iyo sinyatire barayiye, keretse niba noneho bazazana undi muntu umeze nkawe ariko bakabuza abategeko kumukuraho kuko nyine bafiteho ubushobozi. Ariko sinzi uko bizagenda, ariko buriya reka tuhange amaso turebe ko bizarangira. Gusa ngewe ndumva binteye inkeke, se nakubeshya muvandimwe wanjye, ndabona bikasisha bigezeho ndabaga nk'uko ubivuga byahuriye amashereko kabaye. Abantu b'uturere twose 30 ngo biteze kuzamukoraho no mu mutwe no ku ntoki no ku maboko hose, barebe ko ari we cyangwa atari we. Bityo rero n'umuryango w'abibumbye uzamusuzuma, na African Union na European Union n'abandi bose barebe. Ashobora kuba arwaye adashobora no kugenda, ashobora kuba aba hamwe y'amashagaga yagendaga azenguruka uturere ajya mu mahanga, ko atakibikora yaburiye hehe. Ibyo byose bikaba byarizinze, cyangwa yarahiniye akaguru, yarahiniye akarenge, nta gitembera. Byabaye gute ubu se ntabazenguruka mu ntara no mu turere twose, ntabajya kureba bameya aho bagejeje imirimo, bayobora neza abaturage cyangwa bayobora nabi, batabaha serivisi neza? Byose yasunikiye ku bameya bihererane rubanda, babahemukire, babanigane inkari, babime serivisi. Ibyo byose nibyo yasunikiye rubanda. Ariko noneho
abaruta bawe bambwiye bati noneho dukomeje